ndabasuje cyane bantu mukunda kunkurikira muri benshi. Imana ibahe umugisha cyane kandi ndabakunda cyane, ndabapenda sana. Uri mu Rwanda, uri hanze y'u Rwanda, uri muri Amerika, uri i Burayi, uri mu Bufaransa, uri mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, uri muri Tanzania, igihugu cyose waba uherereyemo, ndagira ngo nkubwire ngo turabakunda cyane kandi mbifurije amahoro y'Imana nabane namwe. Tutibagiwe n'abantu bari mu bitaro, ari abarwariye mu bitaro, ari abarwariye mu rugo, ndagira ngo Imana ibakize kandi mwizere Imana gusa, ibindi Imana izabikora. Imana ishimwe cyane. Tukiva mu rugo nababwiye ngo tugiye gusura wa mukobwa ubana n'ubumuga bwo kutabona, hanyuma twagezeyo. Imana ishimwe, ubu ngubu turi kumwe. Anyisi, waramutse neza? Yego. Amahoro y'Imana nabane nawe. Amen. Imana ishimwe cyane kandi Imana y'amahoro ihabwe icubahiro. Minsi yashize, niba atari umunsi umwe, niba atari iminsi ebyiri ishize, naramutelefoni arambwira ngo ararwaye. Ndavuga ati ndashaka kuzanaho abakunzi ba Rino Official TV tugafatanya kumusengera. Utamusengeye wamwereza ubundi bufasha. Burya umurwayi arwara ari no kurya, umurwayi arwaye atari kurya arapfa. Iyo umurwayi arwaye ari kunywa igikoma biba byiza, afite isukari biba byiza. Rero niyo mpamvu twaje aka kanya kumusura kugira ngo tumusengere, Imana imukize kandi Imana ibane nawe. Ndagira ngo usuhuze abantu bo kuri Rino Official TV kandi ubabwire ko bakunda cyane nabo. Yego, basuhuze nyine ati mumeze mute. Ntabwo twari duherukana gukorana ikiganiro, ariko uyu munsi Imana yashimye ko dukorana ikiganiro. Mwaramutse. Yego, nanje ndi kubasuhuza. amen, ko nari maze iminsi ntababona, twari duherukanye. amen, nari maze igihe kirekire ntababona, nanjye nari mbakumbuye. amen. ubwo rero nijyanye sinizeye Imana, wa mukobwa ushima Imana cyane, Amen. utuye mu karere ka Burera, mu kagari ka umurenge wa Cyanika, mu kagari ka Gisovu, Yego, n'umudugudu wacu ni Gisovu, ukaba nsengera kuri ADPR mu Butete. amen, birenze ibyo Imana iduha n'umugisha. amen. Imana ishimwe cyane kandi Imana y'amahoro ihabwe icubahiro. Imana iguha umugisha mwinshi cyane. Nubwo urwaye ariko ntabwo byakubuza kubwira abantu. Kare nahoze ndi kubwira abantu ijambo ry'Imana riri muri Yeremiya rivuga ngo abiringiye Uwiteka Imana yabo bameze nk'igiti cyatewe hafi y'amazi. Aravuga ngo cyera imbuto mu gihe cyacyo, naho amapfa yaza icyo ntigitinya amapfa. Rero nawe uburwayi bwaza, kubera ko ufite isezerano Imana yaguhaye, ntiwabura kutubwira ijambo ry'ihumure ridukomeza. Ese urarwaye, ariko urwaranye ukwizera kungana gute? jewe ndwaranye kwizera, naho narwara, naho nabaho, naho nubwo narwara, naho nahura n'ibibazo bimeze bite, icyo ndi nuko nzi ko Imana ishoboye byose, ishobora kunkiza kandi naho itankiza nta mpamvu ntakomeza kuyiringira. Amen. Imana ishimwe cyane kandi Imana y'amahoro ihabwe icubahiro. Rero ku bantu biringiye Uwiteka Imana yabo bameze nk'igiti cyatewe hafi y'amazi, mugomba kwiringira Imana, kuko umuririmbyi yaravuze ngo ujye umuhanga amaso, ajya arinda umutumbiriye ku manywa na nijoro. Aravuga ngo iyi nzira itagaragara hakaba mu kabwibwi. Biravuga ngo Yesu ati ndi kumwe namwe, ntimunkureho amaso. Bivuze ngo tugomba kwiringira Imana, ntituyikureho amaso, kuko Yesu ari byose ku muntu ugize gute, umufite. Reka ngusengera Imana utugezeho ijambo ry'Imana rigufiya mu ntege nkeya zawe. Imana iguha umugisha. Mana, mu izina rya Yesu Kristo turagushimye, turaguhimbaje. Uri umukozi w'umuhanga, izina ryawe nirishimwe. Ni wa mwana w'umukobwa uri imbere yawe, izina ryawe rihabwe icubahiro. Uwiteka ndamusengeye mushize mu butwari bwawe, izina ryawe rihabwe icubahiro. Reka imbaraga zawe zimugote, izina ryawe rihabwe icubahiro. Reka Uwiteka Nyiringabo Imana umugoteshe ubuntu bwawe n'imbaraga zawe mu izina rya Yesu Kristo. Murengere cyane kandi umushigikire, kuko uri Imana ishoboye byose mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ni karibu no kutugezaho ijambo ry'Imana riri kugufasha. Haleluya. Amen. Amen, amen. Amen.
ubwo rero nshimye Imana, Mm. maze gushimira Imana yabafashije mu nzira zose mwaciyemo, Amen. bikarinda intambwe z'ibirenge byanyu, Amen. mukaba mugeze hano amahoro. Mm. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Amen. Mwanyuze ku mago menshi cyane, Yego. ariko muhitamo kuza hano. Yego. Ibyo nabyo Imana ibahera umugisha, Amen. kandi izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Mm. Haleluya. Amen. ubwo rero nanjye nubwo ndwaye, kuko maze igihe kirekire ndwaye, namajije kugira ngo bizakira, bijya biriyongera biriyongera, Yego. ariko nta mpamvu umuntu atavuga ibyiringiro by'Imana. Mm. nta wabura icyo avugira imbere y'Imana. Amen. nuko rero Mm. hari akaririmbo nshaka kugira ngo tumanze turimbe gatoya. Yego, nta kibazo. ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro, kubw'imbabazi ze nyinshi ndamahoro, n'amaraso nkomezwa n'ubuntu bwinshi, kandi amfashe n'ukuboko ndamahoro, nuhagiwe n'amaraso nkomezwa n'ubuntu bwinshi, kandi amfashe n'ukuboko ndamahoro, byose bizambera byiza ndamahoro, no mu byago nzaririmba ndamahoro, nihagiwe n'amaraso nkomezwa n'ubuntu bwinshi, nezerwe n'umwuka wera ndamahoro, byose bizambera byiza ndamahoro, no mu byago nzaririmba ndamahoro, naho ndiho naho napfa nzi ko nkundwa n'Uwiteka, mbese ibyo nkena byose ndamahoro, naho ndiho naho napfa nzi ko nkundwa n'Uwiteka, Yesu ampa ibyo nkena byose ndamahoro. Haleluya, haleluya. Amen. umva Yesu naho hazi ibyago byinshi ni amahoro, no mu byago nzaririmba ni amahoro, naho ndiho naho napfa nzi ko nkundwa n'Uwiteka, Yesu azi ibyo nkena byose. Amen. Yesu ni umukiza wanjye, kandi nuhagiwe n'amaraso nkomezwa n'ubuntu bwinshi, kandi amfashe n'ukuboko. Amen. Haleluya. rero nibyo ko haririmbo nibyo kugira ngo turirimbe mu minota mikeya, dushaka kuvugira aha hantu. Hari ijambo ry'Imana riri ku mutima wanjye, nshaka kudusangira muri aka kanya. Yakobo igice kimwe umurongo wa 12. Yakobo igice kimwe umurongo wa 12. umurongo wa 12. Aravuze ngo, hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo, iry'Imana yasezeranyije abayikunda. Amen. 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 Haleluya. Amen. Hahirwa umuntu uri kwihanganira ibimugerageza, Amen. ko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo Imana yateguriye abayikunda bose. Muri iyi minsi buri wese afite ibyo ari kurwana nabyo. Umva weho rine nawe nubwo uri umukobwa ufite ibyo uri kurwana nabyo, uyu musore nawe afite ibyo ari kurwana nabyo, nanjye ndabifite, n'undi twese buri wese afite ibyo turi kurwana nabyo, n'abari hano n'abatari hano n'abari kutwumva bose, buri wese afite ugwe musonga ari kurwana nabwo, buri wese afitiye ntambara. Ariko ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, namara kwemerwa n'Imana azahabwa ikamba ry'ubugingo Imana yateguriye abayikunda. Muri iyi minsi rero ndakwifuriza kugira ngo kubyo uhura nabyo nawe wihangane, kubyo ntambara urwana wihangane, kugira ngo Imana izakuhe ririya kamba ry'ubugingo, kuko ikamba ry'ubugingo ntabwo tuzapfa kuribona, ni ukumanza umuntu yariharanira. Haleluya. Buri wese arakwiye kwihanganira ibimugerageza, namara kwemerwa akazahabwa ikamba ry'ubugingo Uwiteka Imana yacu yateguriye abamukunda. Haleluya. Hari irindi jambo nshaka kugira ngo twumve tuvuge muri Zaburi 125 umurongo wa mbere. Zaburi 125.
25 umurongo wa mbere aravuze ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyega, ahubwo uhora uhamye iteka ryose. Amen. Amen. Kabiri aravuze ngo nk'uko imisozi igose i Yerusalemu niko Uwiteka agota abantu be, uhereye none ukageza iteka ryose. Amen. Amen. Ubwo rero ni iryo jambo nshaka kugira ngo naryo tuvugeho. Amen. Kuko abiringiye ntabwo ari kuvuga ngo abiringiye abantu, abiringiye inshuti, ntabwo ari kuvuga ngo abiringiye ababyeyi babo, nangwa abiringiye abagabo n'abagore babo, nangwa abiringiye imiryango yabo. Ahubwo iri jambo riri kuvuga ngo abiringiye Uwiteka Imana yacu bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamye iteka ryose. Kandi ngo kuko imisozi igose i Yerusalemu niko Uwiteka agose abantu be, uhereye none ukageza iteka ryose. Buri wese rero akwiye kwiringira Uwiteka, akaba ari we ahanga amaso, akaba ari we atumbira, kamutumbira nawe ukamutumbira, twese tukamutumbira kuko bameze nk'umusozi wa Siyoni. Bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa n'ibiri bibonetse byose. Nawe wiringiye Uwiteka nta kizakuvogera, nta n'ikizakunyeganyeza, nta n'ikizakwegera, kubera ko wiringiye Uwiteka Imana. Umeze nk'uriya musozi umeze wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa n'ibibonetse byose, n'abarozi n'abakugambanira, n'abasambanyi. Ni umusozi utajya ubasha kunyeganyezwa n'abisi n'abapinzi, mbese n'abahanuzi b'ibinyoma. Ahubwo ni umusozi uzahora uhamye iteka ryose kugeza igihe Yesu azazira kujyana itorero, kugeza iteka ryose. Atari ukuvuga ngo no hanze y'igihugu hose bumve ko abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi witwa Siyoni utabasha kunyeganyezwa n'ibibonetse byose. N'abadayimoni n'imyuka yose bigafunga mu izina rya Yesu. Kandi ku misozi igose i Yerusalemu niko Uwiteka agose abantu be, none ukageza iteka ryose. Amen. Amen. Turashimira Imana ko itugose, iratugose. Kabone niyo abantu batwanga ariko Yesu aratugose. Kabone niyo abarozi bakwengera ariko Yesu aratuzengurutse. Amen. Amen. Ineza n'imbabazi zayo bizakomeye iminsi yose kandi iteka ryose. Amen. Amen. Turangirize muri ngiri ritoya ryanditse muri Yobo ibice 28 n'umurongo wa 28. Turangiriza aho ngaho muri Yobo ibice 28 n'umurongo wa 28. Yobo 28 n'ibice 28. Ijambo rito cyane yavuze ngo maze ibwira umuntu iti dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Amen. Kubaha Uwiteka nibwo bwenge. Ibyo wakora byose utubasha Uwiteka ni twabusa. Ibyo wakora byose nta kubaha Imana, nta kubaha Uwiteka, byose byaba impfabusa. Ijambo ry'Imana Yobu azafasha cyane. Umugabo witwa Yobu yahuye n'ibibazo, ahura n'ibigeragezo, arageragezwa, barakubitwa, ariko Yobu ngo ntaho yigeze areka Imana. Yarakomeze ayubararaho, arayikunda, arayisenga. Inshuti ze zigiye zivuga ngo ntabwo waba warasenze Imana ngo ureme ibi bibazo. Nyamara umuntu yahuye n'ibibazo baravuga ngo ni ibyaha yakoze, kandi nta cyabaga yarakoze, nta na kimwe yaba yarakoze. Noneho Yobu ngo baravuga ngo yakoze ibyaha n'umugore waramwanga, ariko Yobu akomeza yiringira Imana, ayubararaho rwose, ntiyareka Imana. Aravuga yodetse ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ibyo wakora byose nta gukiranuka ko kureka ibyaha ntacyo waba uri gukora, kandi ni ukuri utubasha Imana iguhereza ubwenge.
ngo uve mu byaha ujijuke. yego Nuva mu byaha uzajijuka, Ni- nubaho muri- Uwiteka Imana izaguha ubwenge. amen Kuko utabonye utajijutse ntabwo wabona nta ubwenge, Mm. nta bwenge wabona. Amen. Cyangwa Imana yatubwira ngo kubaho Uwiteka nibwo Nibwo bwenge, bwenge. noneho kuva mu byaha niko kujijuka. Amen. Buri wese buri minsi abantu bari kwizingazinga mu byaha, Mm. bakaja mu rusengero bagakora ibyaha, bakaza kubyina, bagasambana, bakaroga, bakica, bagakora ibyaha byose ariko bakaza gusenga. Kandi Amen. icyangombwa ni ukubaha Uwiteka. Amen. Nubaha Uwiteka mwana rime, Yego. ntabwo uzajijuka. Yego. Muri kwa kwijijuka kwawe niho uziyareka ibyaha, Yego. nuko ugendane n'Imana yawe. Amen. Kubaha Uwiteka nibwo bwenge. Ndakwifuriza kugira ngo wubahe Uwiteka iguhe ubwenge, nanjye nubahe Uwiteka impa ubwenge, niho umusore w'imbere yacu yubahe Uwiteka imuha ubwenge, Amen. kandi ave mu byaha ajijuke. Umuntu Natwe wese uri tuve mu mu byaha byaha, buri wese uri mu yinjije. byaha ni injiji, Yego. ariko namara kubivamo azajijuka, Amen. ave mu byaha yubahe Yego. Uwiteka. Uwiteka nawe namureba amwishimire, akore ibyo amaso y'abantu atabona, amugirire neza. Kubaha Uwiteka nibwo bwenge. Imana ihe kujijuka urubyiruko muri iyi minsi. Muri iyi minsi abakobwa Imana iduhe kujijuka, basore Imana ibahe kujijuka, bagabo Imana ibahe kujijuka, n'ababyeyi Imana iduhe kujijuka mu izina rya Yesu. Amen. Amagambo nari mfite nayo, Imana iduha n'umugisha. Amen.